Nyamuneka ni turi Rwanda 2024 etape ya gatatu uyu munsi guturuka ihuye ugera Rusizi kabirangi rero Jonathan akabayegukanye uyu munyakolombia atwaye etape ya gatatu ariko kugira ngo byose bagereho nuko tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo bagende batubwira ibyo bakora cyangwa se imbaraga kugira ngo bize kugenda neza cyane abakurikiye turi Rwanda ahangandi rero ndi kumwe na Ndimbati muramuza amazina nimo tavuga Ndimbati urahagije ariko bimeze neza kamura ariko ntako morali irahari morali irahari burya uri kumwe na soro ntago wabura morale wonderful aha niki noneho my soro izeni abanyarwanda muri tudi Rwanda cyane cyane noneho by'umuheruko abanyarusize my soro uyu mwaka ibazani ibintu byinshi no ni ibishya byinshi ntabwo ari twatuni kuvuga ngo dushya ni ibishya byinshi my soro ibazaniye ibyuma bishyushya amazi bifite litiro 300 200 kugeza ku 150 no kuvuga ngo iyo wegereye mayisoro ushaka ibyo byuma litiro ushaka izarezo zose umutekinisiye ujyana nawe akasiga abigucaniye woza amazi ashyushye mayisoro ifite televiziyo za rutura ndetse mayisoro ifite ubushobozi bwo kuba icana ikaba yacanira uruganda ikaba yacanira amashuri ikaba yacanira n'abantu barenze umwe umudugudu nukwa ngu mudugudu mayisoro ishobora kuwucanira kandi wacanye wakoresheje ibikoresho bya mayisoro ntago uhura n'umwijima hari abantu bamwe usanga bavuga batese ko bavuga ko bikoresha imirasire y'izuba izuba ritavuye ubwo byagenda bite mayisoro ibikoresho byacu muri mayisoro bifite ubushobozi bwo kuresista iminsi kuva kuri 3 kugera kuri 4 umwijima kwa kundi umva ngo umwijima hacuza umwijima kandi murabizi neza ko mu Rwanda ntago ibyo byose ntabwo bijya bibaho iyo ugeze muri mayisoro rero uhasanga amatoroshi igihe wavuye no mu nzu ukamanuka hepfo mu rutoki umanuka ni toroshi ya mayisoro igihe umwana avuga ngo ngiye ku ishuri ngiye kwiga itara rya mayisoro ntabwo rijya ricika ibibazo bibiri by'twihuta ese uyu munsi nk'abantu bakora akazi wenda kaba mubyizi badafite amafaranga hari uburyo boroheza kugira ngo babone umurasire icyo ni kimwe wenda uragitsubiza hamwe hanyuma ibigo wenda ibigo by'amashuri ibitaro bashobora kuba wenda bafite n'amashanyarazi asanzwe hari igihe bakenera mayisoro abantu bose ibigo cyangwa ibitaro byakenera mayisoro ahubwo cyane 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 ko mayisoro ikigo kiri kuyikoresha kigabanya ibyo cyatangaga ku mashanyarazi nukwa ngo izuba ni izuba tubonera ubuntu imana yaduhaye izuba noneho niyo mpamvu mayisoro yashatse kugira ngo ikoreshe iby'imana yaduhereye ubuntu nukwa ngo rero cyagihe umuriro wabubuze ndetse niyo wabutabuze nukwa ngo igiciro kiri hasi cyane ku buryo gukoresha mayisoro usagura byinshi kubyo ku bindi bikoresho wakoresha bigendanye n'amashanyarazi ikindi warubajije uti umuturage hari uburyo yoroherejwe ntabwo umuturage w'u Rwanda mayisoro yamwibagiwe ndetse n'undi mushoramari uri mu Rwanda ukeneye ibikoresho bya mayisoro ntabwo yamwibagiwe dufite uburyo dushobora kwishyura mu byiciro kwishyura mu byiciro uraza wokegera mayisoro ubundi mukumvikana uburyo ushobora kwishyura kuva ku kwezi kumwe kugera ku myaka 3 urakoze cyane murakoze cyane arakoze cyane rero Ndimbati uyu niwe brand ambassador wa mayisoro muri tudi Rwanda 2024 bavuze byinshi cyane rero ibigo by'amashuri ibigo wendo ibitaro abantu bashaka kugira ngo bave mu mwijima ufite amashanyarazi ashobora no kugira umurasire ushaka televiziyo rero +2024 kujya kuri 43 barayifite ushaka kureba televiziyo ushaka gukurikira bafite radio ucomekaho ubundi na ukoga amazi ashyushye bashaka bafite kandi amatara meza cyane yo ku mageti ushaka kubabona byose muri tudi Rwanda abanyarusizi rero murahishiwe na mujya ngo mugane iduka rya mayisoro begereye mugende bundi bababwira ati turabifite ibikoresho Ndimbati ati nomero yawe cyangwa ya mayisoro mayisoro ushatse n'ibindi bisobanura wahamagara 2345 iyo nimero ntabwo yishyurwa niyo waba nta mayinite ufite aka kanya urahamagara umukozi wa mayisoro arakwitaba ibindi bisobanuro byose cyangwa se ibyo ushaka gusaba cyangwa gutangaho komande bikugeraho mu buryo
bwihuse. Arakoze cyane aranyungura n'indi bateti wabikora byo kandi kugera aho nomero guhamagara niyo ufite ama unity nta yari mu zero ariko urahamagara ubundi tukabireza service nziza cyane. Reka dubyinshi cyane rero kugira ngo irigare rigende neza cyane ni my soul imirasire myiza cyane televiziyo nakwe urayibona ushaka gucana buri kimwe cyose ni my soul. Ni William Kadu kwikiriza Flash TV.